basi buriya buri leta yose ngigira ibigwi biba byarayiranze cyangwa ibyagiye bivugwamo ikagira imigani ikagira nanone n'amateka yayo ariko rimwe na rimwe hari inkuru iba yijimye cyane yayindi mbi cyane inkuru idakunze kuvugwa cyane nk'uko yongoreranwa hirya no hino nk'uko abantu bayongorerana mu yandi magambo iyo nkuru uri kuyumva ariko uburyo ibirenzemo niyo mpamvu muri karitsiye nakubwira ngo ushobora gusanga hari inkuru bakubwira ati kiriya gisaza ubona hari uzi ibintu kiba gikora n'iki cyangwa cyakoze nubwo ukibona kuriya atari inkuru ivugwa cyane nk'uko bavuga ngo muhima wabagamo impyisi ariko hari indi nkuru nyine ikunda kuvugirwa mu bwihisho yeah 50 States of Fright iyi ni episode ya kane ngenda cyari number 1 Kansas. It's known for tornadoes and lost little girls, but ati numujyi uzwiho kubizamo inkubi z'imiyaga cyane ndetse n'utwana tw'udukobwa tukiri duto gusa hari ibindi birenze bihari umujyi wacu n'urugero umujyi wacu n'ufite ibintu bikurura abantu biri iruhande rw'umuhanda bituma abantu benshi badusura uwo mujyi wacu bawusura harimo mama n'umwana bari muri iyi modoka bawusuye ni umujyi witwa Kansas amapampe banjye bariho ndabasuhuje we What? Ikise. Honey, let's make this wa mwana reka urugendo dutumirwa neza. We went on a road trip. Beruka ryari kujya mu nzira nkuko? Died. Kuva papa yapfa. Yeah, that's right. Yeah, ibyo nibyo. Remember that RV uribuka ya RV twakodesha n'ubwoko bw'imodoka biri n'abantu bajyana? Just cuz he's gone doesn't mean we need to move. Umva kuba papa yapfuye ntago bisobanuye ko tudafite kwimuka ariko. Okay. Wa mwana biragoye. Yakana. Do. Bari mu nzira bagenda yibonye ahantu haritse ball of twine. Hey, how about we stretch our legs? Resa mwana twavuye mu modoka tukaba tunanura amaguru n'iki dutembera abonye umujyi uri hano hafi batubwiye ngo uyu mujyi ufite ibintu bikurura abashyitsi biri hafi y'umuhanda ku buryo umuntu aba ari mu muhanda agenda akabona hafi aho ngo hari ibihabera akaba yaza kureba. Wow, look at that. Yazana birani ibikireba uyu nundi mujyi batujyanye mu wa mbere tuvuyemo tubonye ibiwuberamo. Very funny. Iriya nzira sekeje. This is what people did before the internet. Ibi ni byo abantu bakoraga mbere y'uko internet iza. Can I help you? Nabafasha. No, we're fine. We're just tumeze sawa tuje kureba iriya ball iri hano ni ball of twine. Ni ikintu nyine kidoze nk'imipira ariko kiba gikozwe ubwo n'ibintu by'ibyatsi n'ibishipiri. Muze rwose murebe ishema ryacu n'ibyishimo by'uyu mujyi. What do you think, young lady? Mwana muto uratekereza iki? Yambaye kuteri. Umve. We wachano. I'm gonna go. Ngiye mfite kugenda. Mwana cona avuga amagambo menshi. An affinity for the ball. Abana benshi bashaka kubona uriya mupira rwose ni ikintu kimeze nk'igipira. I'm sure she'll enjoy her. Reka umwana agiye kureba icyo gipira ari buze kukishimira. Umwana akomeza imbere ngo agiye kureba icyo gipira. Dore igipira aje kureba. Mwana ni kinini shawo. Urakaza neza muri Francis. Uru rugo rwa Amerika rufite ball of twine nini rutizinda ariyo yingi yubona. Ipima hafi amapaundi 20. Igapima feet 14 ni iki gitwine mbona hano. Abenshi babyita ngo ni ballast twine. Abantu basanzwe babona nk'imigozi zirikanyirije. Ariko Mr. Clora we yebonyemo nk'ibintu bishoboka. Umwana kuri ifoto imanitse hano umugabo wakoze kino gipira kirana akakidoda umwana we yasaga nk'aka kana kari hano umwana yibonye mu ifoto kandi mbwa uyu mujyi umugabo yarapfuye nakoze kino kintu kera. Ribano. Hello mwana arabari ko harabo ari kumva bavuga ni mundi mujyi umujyi abantu ngo bazi ubabo cya ball of twine kiza cyane. Yumva amajwi y'abana baseka. Yumva amajwi y'abana bavuga basekano ekuterize hari cyazi kuruye dore kuterize mwana kurikire kuterize dore kuterize dore kuteri dore kuteri hayiye ko kuterize injiramo indani binako bisekeje kuterize umwana twawe niki ngo buri mujyi ugira ibintu biwubamo byibanga abantu badakunze kuvuga ariko bijya byonguranwa bagate bavuga nyine bavuga ati we nuzura muzi hakura nyine bavuga ati byibura umujyi wa Kigali ikintu nyaburanga kiwubamo haba moroki umuntu nyaburanga no mwana rero dore muri cya gipira dore kiboko nyuma ye subiramo indani
nyagasani umwana rero ari byamukuruye imigozi iramufata katurore umwana bamwinjiza muri ball of twine gutyo twabuze umwana tubone kuteri. So, where are you from? None se turuka he? Overland Park. Overland Park. Originally. Ndavuga wavukiye. Overland Park. Niho navukiye Overland Park. You speak really good English. Uvuga icyongereza cyiza. Well, I better get going. Urabizi kirutareka ngende icyongereza mvuga se kirakureba. Ni nk'abantu iyo duhuye. No kuvuga ibyongereza byinza, ibifaransa byiza, iby'Espanyol n'ibiswahili. Ni none. None se nyine none. Come on. Welcome to Francis. Urakaza neza muri Francis, Kansas. America's largest ball of twine. Urugo rwa Amerika rufite ball of twine nini kurusha izindi umwana. Umwana icyamumizi twakibonye. Ngo ni ikintu nyaburanga. And stands at 14 feet tall. Do. Ibyo bari kuvuga ni bya bindi umwana n'ubundi winjiramo no byisubiramo. Iki ni ikintu umugabo yaremenye agihayemo umwana w'impano. Katurori. Yabonye kuteri. Abura umwana. Amelia, umwana duri kimumize. Ni ikiba mu wundi mujyi uri hafi aho. Amelia. Hey. Amelia. Amelia we. Cyabuze umwana wabonye umwana wanjye asohoka marara. Wapuye ni Sheriff wina. Umwana wanjye ariko yari hano. Umugore dore ngarabura umwana. Dore ngo ziramwumiraho. Umwana wawe wabona yazerereye. Bimeze bite? Umugore atangira kuzenga. Umwana wanjye yareshaga atya. Amelia, uyu mwana mwamubonyera niki? Amelia. Mama yatangiye guhamagara. Telefone y'umwana. Nimero nticamo. Amelia. Ikimutwaye ari muri ball of twine. Mama we. Bamusubijemo indani. So what happened next? Niki cyakurikiye? Yari yagiye. I was there. It couldn't have been a minute. Nta n'umuntu byatwaye twara mubuze umwana. She just disappeared. Umwana yarabuze gutyo nyine turamubura. He acted like any mother would. Suzanne yakomeje kwitwara nk'uko ndemere kwitwara. Organize a search party. Come through every single inch. Urabizi dutegure igikorwa cyo guhiga umwana wanjye muzana polisi. Ibyo si ngombwa. My daughter is missing. Mukobwa wanjye yabuze. Do you have children, Sheriff? Ufite abana, Sheriff? Yes. Yego. Oh, nothing would stop me from finding her. Nta cyambuza guhagarika umwana wanjye. Help me look. Don't waste my time. Nimba utari bumfashe gushaka umwana wanjye unyengeriza iki? Just stay here. Basi bugumye hano akanya. Sibyo buri hano. An idea. Mfite igitekerezo. Mve, Sheriff. Mfite igitekerezo tugufasha ushaka umwana wawe. Ni mu mujyi wa Kansas. Uyu niwe Sheriff w'uyu mujyi. Nkuko bakubwira ati Kigali Sheriff wayo. Uyu na Amelia asiga message n'akana kiyabuze. Uriya mugore mwumvire. Ni umumama mwiza. Ntago ameze nkatwe. Tumukura mu nzira nk'ibisanzwe. Uriya mugore twamukoresha akazi ariko. Abapolisi yasanze bari kugambana ngo bamukoresha akazi abandi ngo tumukure mu nzira nk'uko dusanzwe tubigenza. Mugore akiramo ubwoba. Bamukure mu nzira bate nk'ibisanzwe. So, Miss, I think Miss, a solution for you. ngufitiye igisubizo. Great, but mu byubahiro byawe rero Sheriff. I think I'm gonna just look for my. Reka njye gushaka umukobwa wanjye ndi jyenyine. We've already found her. Umukobwa we twamubonye. She never left. Twasanze na nandurika yigeze ajya. To understand. Ufite kutwumva. Not just yours. Uriya mwana nta gaciro wawe gusa. Baramufata. Hey! Baramufata. Uriya mwana nta gaciro wawe gusa. Mundeke. Changed. Uriya mwana yahindutse. If we want to see her again, you're going to have to change. Umukobwa niba ushaka kongera kumubona nawe ufite guhinduka. Nyagasani. Sheriff arabanza agira atya. Agira atya aricyo yakuye mu kanwa. Nyagasani do. Tangira kwihagamiza uri kuruka. Sheriff w'uyu mujyi. Akure ikintu nanone cy'ibintu by'ibikoba by'ibishipiri by'ibyatsi. Ntabwo biri kubabaza birenze umunota umwe. Mumfashe ureba banze bamuhindure kugira ngo yongere kubona umukobwa we. Icyo bamuhayera ikiri kubyiniramo. Barakimutamika. Nyagasani. I know. Nabizi. Do. Yamizi. Do. Ni ibintu by'imigozi. Arakimira. Ikoze mu bintu by'ibifuka. Yeah. Araruma. Katurore. Mugore. Ku mutwe. Afande. Kubita ku maso ya Sherifu. Sherifu dore umubiri umeze nk'ari ibishipiri nukumushwanyaguza kongera kiteranya. Nyagasani. Bano bantu muri uyu mujyi basanzwe. Babwiye ngo kugira ngo ugire ubone umukobwa wawe biragusaba nawe kuhinduka. Hari ibyo bari bamutamitse. Ni ibintu bimeze nk'ibigozi. Yaje hano. Arihaga kitaragira kurinda pfuye. Kire cyane do
arirutse do ayiye koko do aho ye kiguze kirano kiriteranye kirabyina bano bika urabiza umuryango wumene uyu kwanyaguza abagabo bameze nk'abakoze mu bigosi. Iyi ni indi leta tugiyemo ya Kansas muri za leta 50 zigize Amerika, 50 states of right. Turi bigiye biziberamo inkuru muri leta ifite inkuru y'umwihariko. Umukobwa wanjye ari hehe? Ari hehe? Ntago wamubona. Sharifa amukata akaboko. Nyagasani yagiye kubiguza arashwanya gusa. Dore Sheriff abantu bahano bakoze mu magunira. Iyi leta tugiyemo abantu baho bakoze mu magunira. Gerageza unyumve. They're all alone. Barabana bose bari bonyine. They just want friends. Barashaka inshuti. Kuki? We do anything for their happiness. Dukora uko dushoboye kubw'ibyishimo byabo bana. Hebe. Oya. Bakora uko bashoboye kubw'ibyishimo byabo bana. Abantu bari hano hari ubuduha bwagiyeho mu mujyi wose. Umugore avayo bimeze bite? Mumfashe mu mujyi hagati. Uyu mujyi utuwe n'abandi. Abana bari bonyine. Kumbe dore abatuye umujyi. Baramuzengurutse. Hey! Vayo! Kuyu! You know how kids are. Abana ukuntu baba bameze ni Sheriff. Figured Amelia had wandered off. Ubwo twamenya Amelia yabuze. Lucky for us, the whole town got involved. Ni byiza umujyi wose wabigiye mutangira gufasha gushaka umwana. Kumbe dore uko byagenze. Ari kubeshya ngo umujyi wose wabigiyemo. Suzana rwose yafashwe n'iterabwoba. Kubera ko umwana we yumvaga yakwica abantu bose batuye umujyi baramubeshyera. Mufate. Bari kubeshyira umugore uri hano. The things we'll do for our children. Urabizi nawe ibintu dukora ku bw'abana bacu. Dore kuganira besha sinza bari kubeshya. Gure ya Jean. Abona ya ball of twine. Dore ngiyi. Zana ari kumva amajwi y'abana. Kumva amajwi y'abana mintani. Mugore. Munsubize. Arashwanya gusa abantu barababara bose ngo abana babo bibera muri iki kintu ndetse abana babo bakeneye umuntu baganiriza. Mugore yaragiye shwanya gusa kirana amaraso aramutarukira. Wibuke abama abana yaragera gishwanya guza katururi. Atwese twashize hamwe kugira ngo babone uko bameze uyu munsi bari hamwe. N'abana turi abana bakibamo ni benshi batangira kumukuru Nyagasani turabakibamo ni benshi abana benshi muri mugeno bibere. Mommy's coming. Amelia mama waraje. Umugore yinjira hano ashake mu mwana we. Do kugera hano Amelia nakana do mwana wanjye kanguka nakana ke kure bano harimo abandi bana bapfiriyemo baboreyemo n'imirambo y'abana. Gasani kure bahakurya abona kana kare hano abona n'umwana we neza Amelia arasa nk'umwana uri mu ifoto y'umuntu wakoze kino kibumbano kandi umuntu yagikuze kera koko. Kukanya gitangira kongera kwidoda kirongera kiridoda mwana wanjye duciho yagerageje gusohoka do nziriri kwifunga ibiri kumukurura. Iki kintu ngo kirimo abana benshi. Abana bo muri uyu mujyi bose niho bajya. Oya katururi kubitano biranga do biranga asigara mindani muri ball of twine niho bari nini koko. Babarire mwana wanjye ni inkuru nanone ivugwa muri aka gace ka Kansas ariyo cya ball of twine gitwara abantu. Mama Amelia wumve You found me? wambonye mama.
mama yaje kumushaka. Yes, sweetheart. Yego mwana wanjye. I did. Nakubonye. Akana. Ikintu kirongera kirizinga neza cyitonze. Abakigezemo ntibakivamo. Ibi ni ibibera muri uyu mujyi. Urabona ko no muri uyu mujyi hashya. Harongera akifunga nkaho nta cyabaye. Amelia singigeze mubona. The funny part. Ikintu gisekeje rero. I actually hadn't gone. Amelia burya nta naho yari yagiye. We turned the whole town upside. Umujyi wose twarawushatse. Ended up finding her exactly where she. Birangira mama w'umwana musanzu yari yamusize. Largest ball of twine. Muri cya twine cya kindi kinini. Together. Icyo kintu nicyo cyongera guhuza abantu. I'm so sorry, my dear. Babarire my dear. Mufite irungu abana baba abantu bose ba muri iki kintu niho cyarabatwaye. Ababyeyi rero niyo mpamvu iki kintu bagikunda. Baza kugikora. It was a heartwarming reunion. Ewana kwari ukongera guhura kwiza cyane. Ibaza ibi byari byabaye. When everything was put right. Ibaza uburyo twongeye kwishima ibintu bisubiye mu buryo. I'm not sure. Hakurikiye ikisinzi. Happily driving off to the next. Nabonye umugore n'umwana we batwara imodoka barongera basubira bavuye arabeshya. Kuki ari ibirego by'abantu byinshi cyane by'abantu bagiye baburira muri aka gace kanyu. Sherifu ari guhatwa ibibazo hari abantu benshi baza muri uyu mujyi bakabura. Bamirwa na kiriya kintu. I assure you, we are the safest little town in Kansas. Umujyi wacu niwo mujyi rwose utekanye muri Kansas yose. We are all God-fearing family folk. Just cyane famiye zose zibaye muri uyu mujyi turi abantu batinya Imana b'abantu nyine turakijijwe. If you're family folk, then why are there no children in this town? Nimba mwita nkaho muri famiye se abantu bose bari no kari imiryango gute n'abana baba muri uyu mujyi wanyu. Ni umujyi utajya ugaragaramo abana. Mwese muri ingumba. Sherifu waje nyine nuwaje kumukoresha iperereza ubwo ari muri ankete. we've been talking Tumaze umwanya tuganira. all this time, and I'm realizing that you have not seen. Tumaze ko tuganira iki gihe cyose akaba ari gumenye ko utarabona iriya ball of twine. Tugenda ubanza uyirebe ikurura abantu. Personal tour. Reka ngiye nkwiyerekereze nyikujyaneho. Ubwo no kuvuga ngo sherifu umuntu waruje gukora iperereza nawe abaza impamvu muri uyu mujyi n'abana babamo niba mugeza kuri iriya ball of twine irayitimumira. Niko muri uwo mujyi bigenda iyo hageze ubaza ubusa kira kintu kirakumira. Uwo nundi mujyi turebye 50 states of right tugiye mu gace bita Oregon. Dore hakunino. Taxidermy is more than just a hobby. At taxidermy irenze kuba ari bya bintu umuntu akora yinezeza gusa. Taxidermy ubundi hari ibintu mujya mubona bimeze nk'ubugeno cyane ukabona nk'inyamaswa barayishe ariko barayifata bayihagarika ahantu nyine ukabona bagiye bayiterateranya n'inyamaswa nyine ihagaze yuzuye apana kuvuga ngo ni igishushanyo. Nibyo bita taxidermy. Or a profession. Cyangwa se birenze kuba ari umwuga. It's a calling. Umuhamagaro. Way to preserve something great. Ni uburyo bwo gusigasira ikintu cy'igitangaza by'iteka. Mr. Klepner. Mr. Klepner Sebastian was the best I've ever seen. yari uwa mbere nigeze mbona wakoraga taxidermy neza. Taxidermist of the year. Bigeze no kumugira taxidermist uwo mwaka. Stuffed magazine. Inshuro zirenga 12 yandika mu nyamakuru. Yari umunyabigwi w'inaha. My personal hero. Yari n'intwari yanjye ku giti cyanjye. Nawe akora taxidermy n'ibirana babwiraga. Umuntu aca umutwe w'inyamaswa bakagenda bakawusigasira bakawufata neza ari ibintu bawukora ku buryo umanika mu nzu ukabona ni inyamaswa neza kuko kandi ko kibariyo. Atari kuvuga ngo ni igishushanyo uri kubibona nyuma ye. Ibyo bita taxidermy. This is the story. Iyi niyo nkuru. His greatest masterpiece. Y'ikintu cyatari yakoze. Umuntu w'umuhatari Katorori. And how it became his gravest mistake. Uburyo icyo kintu cyatari yakoze cyanabaye ikosa rye rirenze. Witwa nde? Sebastian Klepner niwe bagiye kutwereka. Nawe ni inkuru ivugwa mu gace ka Oregon umugabo yakoze iki? Buriya buri gace kagira inkuru ngo yongorerwa ngo shyushyushyushyu. Itapfa kuvugirwa ahagaragara. Dore ibyitwa taxidermy nababwiraga. Umugabo n'uyu bari kutubwira wabikoraga. Hano hari inyamaswa yari ari guterateranya n'iki. Urayibona ariko umuntu ayimanika mu nzu wakwinjira ukabona ni inyamaswa iri mu nzu. My friend, it's good as new. Ni gutya nshuti yanjye ubu umeze neza nkaho uri mushyashya birenze. Ibitakwinjira mu nzu y'umuntu ukabona harimo ikinyamaswa ukumirwa. Yesu Kristo uranganze. Need some kind of secret password to get in here or something? Bana umuntu akeneye password se kugira ngo agenjira. Twafunze. Yeah. You're open. Ibimenyetso biragaragaza ko mufunguye. Oh. Uyarazimye. Hey. I know it's late, but Abizi burisha ariko.
I got something in my truck. It's a bit of a time-sensitive hari thing. ikintu ufite mu modoka yanjye kandi wagikenera. You can call that, make an appointment tomorrow. Umpamagare uzadufatira rendez-vous uzaza ejo. Ntabwo nyumva. You're really gonna want to see this. Ikintu ufite mu modoka ukeneye kukibona. Ni igiki? Ni ku ishopu ye abantu we akora biriya binyamaswa abantu bakaza kubigura. Ubwo ufite inyamaswa urayimuzanira. Iyo hari icyo bamuzaniye. Iyi nyamaswa urabona utayikoresha. So you hit this? Icyo kigongeye he? Tillamook. Hafi ya Tillamook. Ikinyamaswa. In these parts, I have never seen anything like this. Myaka yanjye yose nigeze mbona inyamaswa imeze gutya. Oh, nothing. Dore inzara zayo. We umuzanira inyamaswa akayigura akayiterateranya kamera nk'ari nshyashya umuntu akayigura akayimanika mu nzu ye. To. Yisinye mu nzu. Nuyigonze mu nzira tuza kuyigurisha. 4 tires of your car? We yigonze na pine yawe imodoka yawe yego. Got that son of a gun real good. Man, iki ginga nahise ngiterura neza cyane. Ikinyamaswa bagonze uyu nguyu nyine bafite akazi ko kugiterateranya. This is awesome. Man, karo kantu ni keza. We niko kaza akora. Cya bindi ngo wagonze ipusi mu muhanda urayiterura ukayishyira umuntu tax dummy. Akayiterateranya ikajya ku isoko ry'umurimo. Umuntu akayimanika mu nzu. We buretse gukora hariho supaguru ntirumba. Touch anything. Ntugire ikintu ukora wa mugingo we nikadafasha kugurisha. Asigaye ashingura imbwa arazigurisha. You're still alive. Vakazi. That is the point, isn't it? Uyakomeza kuri ino nyamaswa. And the thing is, I'm still alive. No. No buryo bwo gukora inyamaswa mukabeshya ko abana kiriza imbase. It's of life. In a moment. Ahubwo ni ukugerageza gusigasira akanya k'ikirimwe kikiri kizima tukagashyira abantu bakabona ubuzima bwacyo. Certainly done that, amigo. Thanks. Urakoze. Maybe. Not yet. Katorori. I'm sorry. Mbabare rero. Wamaye yanjye se. This is beyond repair. Mani kino kintu ntabwo nabasha kugiterateranya. Oh, that's a bummer. You have any idea what this thing is? Kino kintu uzi icyo ari cyo? Definitely a mammal. Icyo mbona ni bya binyamaswa by'ibinyamabere. Anidae family? Ntabwo akizi neza. Yeah. Okay. Yep, that's what I was thinking too. Nanjye niko natekerezaga. Well, urabizi? You anybody else? Nimbanze kuyigura hari undi muntu uri bukigure, hari undi wamfasha. Oregon, I'm sure you can throw a stone and hit a taxidermist. Umva muri Oregon ninjye cyamare nawe ni taxidermist wakigura. Actually, I saw a sign in town for a shop creature something. Haraye imbere nabonye icyapa nyamara cyo. Yeah, sure. Cyane bagurisha. Shop that's up on the hill. Uravuga Megan? No, what? Urabizi nimba ugiye kukigurisha kwa Megan. Megan Bloom does is in taxidermy. Biriya bintu Megan akora ntabwo ari taxidermy. It is sacrilege. We n'ukwangiza ubw'ibinyabuzima. N'ukwangiza ikintu cyera. Wafata bino binyabuzima akabikoramo ibibi. To be stuffed by Megan Bloom would be a fate worse than death. Gufata inyamaswa ukayishyira umuntu nkuriya nka Megan aba agiye kuyangiza burundu. I'll tell you what. Ubwire. Why don't you leave this here? Aho kugira ngo kijyane gisige hano. I'll take a look at it if I get a chance. Ndaza kucyitaho. Sawa. Everyone, but I like you. Mani ndagukunze tu. I'll see you tomorrow. Ejo nzaza kwishyuza yanjye mwana musaza yo kugira ngo bakijyane kundi muntu. Bakora akazi kamwe ariko wica akazi. Yemeye kukigura. Dore imodoka yagonze icyo kinyamaswa bamuzaniye. Buri cyo kintu gitangaje yakoze, wari nacyo cyaje kumuviramo ikosa rye rya mbere. Ngo kandi yari uwa mbere. Taximist wa hatari. Dore amaraso bayasize hanze y'urugo rwe. Katorore. Kuri watwaraga ubukombe n'iki yarabumaze nka kuri ibikombe nyine by'abasobanuzi n'iki mbanara bimaze. Ese nge ndakina. Rega nize neza. Hari abandi basobanuzi bugamye ku bigo by'amashuri imvura yise barataha baza babeshya ngo barize. Twe twarize. Umugabo icyo yakoze niki? Yafashe ya mari ye yiguriye avuye kwihahira areba ukuntu yagenda yiterateranya. Nibwo bugeni bakora. Dore zingara zishyira ukwazo, uruhara ushyira ukwaro. Ayiterateranya yitunze arebe nimba hari ikintu cyavamo niko kaza akora. Baterateranya inyamaswa hari imiti bayitera kugira ngo itabora itaminuka. Ubundi ukayeza ukayigura ukayimanika mu nzu y'umuntu yazagenjera akavuga ati iriya singa giri hariya we. Abona none atari igishushanyo ahubwo none hari inyamaswa ya nyayo. Umugabo yatangiye guterateranya. Yitonze igufwa kurindi zingaro ku ruhande gufatiye uruhu arabaza ibyo mu nda nyine ubwo urumva bikuramo akabijugunya arangije amaze kubaza neza igiti gihwanye neza na rwa ruhu rw'aya nyamaswa ashyiraho amaso. Katorore
iyi nyamaswa ni iyihe? Sebastian nyamaswa ayishyizeho amaso, yari ayijoro akora, yikanzemo. Nyamaswa amaze kuyambika uruhu n'igiti n'iki, yahise aza mu bitabo amenye inyamaswa ni iyihe. Homo sapien. Katorori inyamaswa yarebye. Sasquatch niko yitwa. Ni igitera we. Kumbona gato kurusha uko nabitekerezaga ya. Burya ni igitera bamuzani. Niko. Turi igitera kirano turutwinyo. Gifitemo agasura nk'akari June ukuntu. Murabibonye. Arangije arahisha. Kenda gusa nk'ari June. Ese kusa nk'igitera. Iki ni iki? Aruwaje aramukomangira muri iryo joro. Katururi. Uye rero, ubonye ka kagabo karero, aka kajinga kagarutse kwishyuza ka Kadafi, nari ngabwiye ko nzakishyura ejo. Arakingura. Urebe filime. Kureba hano, yabonye iki? Kureba dore inyuma ye, dore icyamufashe, dore ibyara, dore indeshyo. Mama we! Kiramushwanya gusa. Dore isura neza neza kirasanga ka kandi twabonye, uyamaze gushushanya. Cyase amaze guterateranya bari bagonze. Nuko ikiri kirekire. Amaraso yatarukiye muri rinete, muri kamera. Hey! Karyango! Hey! Yeah! Katururi. Hahi! Don. Urebe. Kirinjira. Dore ikirenge. Hey! Dore ukuntu kimeze, dore indeshyo. Nimba gishaka iki? Nuko dutangiye. Hey! Dore taye, dore imitambukire kiratambika. Kiratambika. Kiza hano. Kuri bano. Abona za zingaro. Za kakanyamaswa bagonze. Neza neza karasa nk'iki. Kinini. Ibuke yakabonye aravuga ati kuri mutonya kurusha uko narabisomye mu bitabo. Kurusha uko nabitekerezaga. Iki cyafashe za zingaro. Zingaro. Kirihumuriza. Dore amenyo. Dore twinyo. Wagira ngo ni ya macupa bajyaga bashyira hejuru y'ibipanga asobekeranye kugira ngo umujura nahaca neza neza. Kera barategura gusa ko nakibona ibyo bintu we. Kirangije gifata zingaro. Kirimanukira. Cyajyanye izo zingaro. Uyu ngo ni ikintu yakoze cyahatari. Ari naryo kosa rikomeye yakoze mu buzima. Buretse. Ndebere. Ngo buretse. Cyari kigendeye. Kivayo. Umujinya. Uyita gitambika. Mutware dore umwana wawe mutware utazanagaruka. Dore ngaramupfunyikira. Wibuka inyamaswa bano barayikora ukagira ngo ni nkaho kiri yose. Suye umwana wawe. Wibuka yapfuye ni igishushushungwa bakoze. Be careful. Witonde. Supaguru ntizirafata neza. Iyo kureba neza utwinyo ni umwana wanjye. Ni umwana wanjye. Ako kanya ijisho riragwa. Nyagasani. Ijisho amaso aturumbuka amarago. Wibuke n'amaso ya pirate bashyizemo. Umwana wanjye ninde wamukuyemo amaso. Kureba umwana we n'amaso afite. Umugabo akoze ikosa ikintu cyari kigendeye. Sinkuremeze. Kigoryi we. Kigabo cyaravushe. Kirashwanyaguza koko. Kirashwanyaguza. Hey! Uyu mugabo ngo yari uwa mbere mu gukora bino bintu. Watuganiraga n'uyu. Community was shocked by Sebastian's untimely death. Shaka iminota yose yacu yabajwe n'iherezo ry'iyo ya Sebastian. Nobody wished him ill. Ntago yari umuntu nyine wamamaye cyane, nta n'umuntu wamwifurizaga ikibi. Ni ngere rero waje kubona umurambo w'uwo mugabo Sebastian. Torn apart.
washwanyaguritse, scattered all over his workshop. zingaro zatakaye hirya no hino mu iduka rye. Byari bibi cyane. Rebe, That's when he hit me. nibwo byanguzeho rwose. No man deserves to be remembered like that. Nahise mvuga ni nta mugabo ukwiye rwose kwibukwa mu buryo nk'ubwo. Someone as remarkable as cyane umugabo rwose wari uzwi nka Sebastian Clepno, icyamamare cy'Imana. Ndavuga uyu mugabo ntakwiye kwibukwa, abantu bamubona yarangiritse. I decided Nibwo nafashe icyemezo rero give him the dignity he deserves. kumuha icyubahiro akwiriye. Uyu mugore noneho yakoze agashya we, taxidermy yarayikoze ayigeza no ku muntu. Forever. Uyu mugabo nibwo navuze nireka mukore musigasire byiteka bajye bamureba nkuko yakabaye yarabyifuje, niba baramuterateranyije. Ibi nibyo bita taxidermy. Umurambo we baragiye barawufata ubwo cyanyamaswa cyari cyarushwanyaguje, bawumanika hano mu nzu ndangamurage bajye bawureba. Ubu nibwo bugeni bita taxidermy. Dore ahantu umugabo bamushyize. Tugiye muri Minnesota. Minnesota byifashe bite rero? Haruri. Jesus fucking Christ, can you turn the heater on? Yesu Kristo mwacanye hitano hano ko hakonje cyane bamushyushye no dutangiranye. Hey. Reka twongere tugerageze. It was an accident. Hari manuka. Umuhanda 91. Road was blocked for 3, maybe 4 hours. Umuhanda bari bawufunze nk'amasaha 3 kuri 4. I never much like coming out here at night. Nibwo rero naje kugemura ibintu ntinze. No. Urabizi ngunda kugenda nijoro. Not here at all. Babwije kuri sinkunda hanze. You know, ever since you're a kid. Urabizi ari nkuru bajye bahavuga arabizi kuva tukiri abana. Mr. Lundstrom. Just trying to help. Cyane rindi kugerageza gufasha ibyabaye. Mu byabereye muri uwo muhanda rindi kugerageza gufasha. Byagenze bite? Reka bakwereke uko byagenze rero. Bagusubiza inyuma byabereye muri uwo muhanda. Umugabo ati sinkunda kugenda nijoro. Kuva turi abana havugwa inkuru nyinshi muri uwo muhanda. Katurori. Muri uwo muhanda hari abaje hano urababona ariko amasaha y'ijoro. Nuko bambaye mask. Muri boot bari bafitemo abandi bana. Oh boys. Hano rero umuhanda urangiriye basore. Bazanye basore hano. Rebe. Basore 3. 4. Niki. On your knees. Pfukame nuna. Barapfukama. Uyu afite ikiburi. You said bend the knee, fuck up. Ndavuze ngo hini fi wa mujinga uyu wenyine urabona ko harimo n'akantu kakamenyero. Ako tubona ufite agasuzuguro shana ko nikabura. The Rush Week, gentlemen. This is Great Cloud Island. Hano bita Great Cloud Island. On its stretch of land in all of Minnesota. Ubu nibwo butaka bugendwaho n'amadayimoni arabuhiga cyane. Umva kubeshya ni kwa kundi abantu bakubeshya. You and your fellow pledge brothers Ijoro n'abavandimwe bawe survive the night and lean on each other. mugomba kurokoka iri joro buri umwe yishingikirije undi. Never run, never hide. Cappers till you die. Abascout ntabwo biruka ntabwo bisha mbega ni ba bantu nyine ngo abascouting iyo bagiye kugwa toteme niko mubyitarya bakujyana ngo ahantu ninjoro mu ishyamba ngo hari n'igihe bakubitwa ariko ngo ibintu bihabera. Lady B yarambwiye ngo baratwika n'iki na waki. Cap until I die. Wana tuzaba kapapa kadupfuye. No hide. I bet on it. Baraza kwiruka banihishe ngenda biza. Ufite amahitamo abiri. Choices. Either follow this road out here. Mukurikira umuhanda hariya. 12 miles of it back across the bridge where we Muragenda mera 12 mwambuka ikiraro. take you 4, 5 hours. Birabatwara nk'amasane kuri 5, sibyo? Or you can take that shortcut. Cyangwa se mucicira inzira ya bugufi ariyo yiriya. Urugendo rwanyu rube kimwe cya kabiri. If you're man enough. Ariko ruriya rugendo rw'ishyamba rwo kurucamo bisaba muri abagabo bihagije. Ngo muhaguruke. Mume telefone zanyu. Ni abascouting ngo barashaka nabo kuba basashe. Harya ni sasheri. Sashe muze ni ibiki? Ngarashaka kuba sashemu. Katorori. Suje abascouting mwese muri kureba iyi filime. Mujya mujyana abana mu ishyamba ngo harashya koko. On you to wash out first. Oh, Katorori. Guys get lost. Nimwibagirwe ni muyoba. Icyo babaye na abascout. Fish. Tubonanire ku rundi ruhande n'ikitsi. Abana bato. Muri bya bintu by'abascout bira bintu ariko ni byiza n'iki. Map say. Nge ntago ndiwe tu. None simba beshyi. Nge ndi icyamamare. Kumbe dore map babahaye abajinga nta kintu kiriho ahubwo yashanyije ibintu bibi. Well, I mean, we should probably get. Basore murabizi tugende. Well, I mean, long way, or we can go back. Mane reka ducire inzira ndende. Look at this way. Oya duce inzira ya bugufi bababwiye inzira ya bugufi niyo bisaba ngo kubura umugabo cyane yarabwira ngo duciye kuri.
Yeah, right. I was just... Sawa reka duciye mushaka. Baciye ya nzira ya bugufi yo mwishyamba. Gonna get you alive out here. Hano baraturya turi bazima tu. Baciye inzira n'aba scout. Turi shyamba bagiye gucamo. Barashaka sashemu. Barashaka toteme. I don't know. Check the dick map. Bajinga baduhe map ishushanyijeho kabanda sha. Whack out drunk and I'm putting diapers on your head, shit like that. Bari kwikomereza baganira. Drops you off in the middle of an Indian burial ground. Bantu bundi nite mujinga wakunaga mwishyamba ry'iringiri ryo muri. They're supposed to... Abantu bashinguraga bahinde bacera. Looking for a... Hano hantu bundi haba abantu batagira imitwe b'amagini. Byana biri kugenda biterana ubwo babiganira. Truck. Bare DB. Okay, so which is the Indian... Hano hantu bagiye bashingura bahinde bacera. Oh, almost forgot. Nari mbyibagiwe. There's supposed to be the 8th gateway to hell. Hano imbere tugiye kugera niho hari umuryango wa 8 winjira ikuzimu. Bari kugenda baterana ubwo banyine barumva ari imikino. Ni mu masaha y'ijoro bahimba inkuru. Noneho ngira nsibura hano imbere niho yihagaritse. Baragenda baganira bakabya. Supposed to be haunted. Just stories. Man, biriya bintu bavuga ngo byabere hano ni inkuru wanda. Designed to keep people like you out. Hari ni ibintu bagiye baganira babeshya kugira ngo abantu nkamwe mutazagira hano. And inburning. Seriously. Kugira ngo baturinde iki imibi biri hano. Hari imibu. Courthouses in Edina. Oh. Bakomeje imbere. You hear that? Banze guca inzira yo muri kaburimbo bacanga inzira ya bugufi y'ishyamba. N'aba scout barashaka man ngiye barama toteme y'ipusi ngiye barami y'urukwavu. Somebody out there? Wazajya mu ba scout we nkajya ndirimba niki kure bano yari kanzi. Hey, hari chabonyano. You're right? Yeah, ngaro mese neza. Your vagina, did you? Nizere kutababaje igitsina gore cyawe ngo gikubite hasi bazariko nuko muserereza babivuze nabi. Nguraguye se urababara mu myanya y'ibanga y'abagore ufitaho. Niko kumubwira ko ari umugore. Do. Ngwiki? Guys. Basore. Murebe. Babonye iki? Bari hano hari cyo babonye igicomwe si kimwe ni babiri bambaye amawayiti bafite imiriro mwishyamba. Hey! Bababwiye ngo nimushaka kwicisha inzira y'ishyamba niki. Bibaza kubasaba ko muba muri abagabo bikomeye cyane. Banze guca inzira ya kure ya kaburimbo, murabizi mwese mukunda ibintu byoroshye, ngakayira ka bugufi. That's them. Baranibo? The same two assholes with the... Barani babajinga bari bambaye mask batuzanye bana. They're in the middle of nowhere, they're expected batuzanye hano each other. Bazi ko turi busubiranemo cya tukiruka. They were cap material. Barashaka kumenya ko turi buze kuguma hamwe. Right. Aravuga ukuri. Some right here. Bariya nibo mani nibo bahise baza hano mana ahubwo tugende tubemeze baraduha toteme vuba. Mwe mu nkurikire. Initiated. Katorori. Muze tubakurikire barani babajinga bari bambaye mask abayobozi bacu muri baba scout tubakurikire. Abana bakurikira abantu babonye mu ishyamba. Ndebere filime ngiraryoha. Bana bajana. Do. Initiated or disappointed. This place smells like ass. Hano harahumura nk'ikibuno. Does this look like Kappa to you? Bino bintu murabona ari ibimenyetso byacu bari by'aba scout. Let's see what's behind door number 1. Can't wait, dude. Kature niki kiri ku muryango inyuma y'umuryango wa mbere niki kureba hano. Yesu Kristo. Ibi ni ibiki? Bageze hano hari umukobwa ufunzwe umunwa uziritse n'umutwe. I don't think this is part of the Hakeka bino ntago byari biri mu mikino yacu yo guhabwa toteme niki. Meze neza. We should Urabizi tuve hano tugende. Get you out of here, okay? Tugiye gukora no wa mukobwa we. Say what the fuck is going on here? Ibiki bijya mbere hano. Yeah, okay, fuck this. Man, urabizi ngende. Ndagenda tarasubira inyuma. Shit. Skye. Okay. What is this? Man, ibi ni ibiki? Hello? I don't even want to know. Sinshano kubimenya. Messed up stuff that you people are involved. Man, basore ibi ni ibiki mwishizemo? And if you don't like that, me and my boys are going to seriously wreck your shit. Man, ikihe ibintu byanyu tugiye no kubyangiza no tunabivemo ibyo bintu byanyu nimba ari ukumukora. Azigo niba bandi batoteme. Bahita bamushomba urwuma mu gihorihori. Yagasani. Hey! Cyangwa ibintu byanyu tugiye no kubyangiza tunabivemo niki. Umwana bamukubise icyuma mu gihorihori. Ibi nibera mu mujyi witwa Minnesota. Yagasani. Dora maraso. Hey! Chivayo.
ibintu biri hano biri serious kinyerera mu maraso mufate mwana mumufate harashya katururi baragifata kigabo hey cyo bahuye nabyo mu ishyamba kigabo baragifata do kigabo ni ikisore do mwana kijomba ku mutima dore igipara ku mutima kigabo gicaga chain gutyo What the fuck just happened? Bigenze biti What just happened? mwana bigenze biti Okay. mwana arapfuye Fucking dead, man. mwana aradupfanye dukora iki ibi nibindi bivugwa muri iyi karitsiye ariko nanone babivuga bongurirana ntago bizwi cyane nta karitsiye iburingwe gatsata ingwe irimo yitwa Roke do nako nge ndi intare y'umujyi tuve hano tugende babonye umanitse hano ari kurira n'umukobwa yose uyu bakiraho hari undi waje hano n'umuriro bimeze biti yinjira ryo hey hano hari umurambo twinjiye bose bafunze ku munwa babafunze iminwa bambaye udupfukamunwa katururi umukobwa ntabwo ari kwihuta cyane yambaye iminyururu ku maguru urabizi tumusige hano se n'iki ni umukobwa batabaye wari uziritse n'abana bakiri bato bataragera hano musubire inyuma mama we bari baguye mu cyobo do bari bageze ahantu isi irangirira dore icyo bari bagiye kugwamo nyagasani dore icyobo kumbe hafi aho hari abandi bahari ni babandi babiri batanga toteme arya babita ngo iki bamwe baba bari hejuru mani kura mu masike yawe wana ibyana ko twabizanye ngo bijye bigenda biba biri muri biriya ni ba chef aba scout bari hano bari kuganira. Ma'am, are you sure we can even bring pledges out here? Don't tell me you believe that haunted woods bullshit. Mano tambwira bya bintu bajya bavuga ngo iri shyamba ribamo ibintu by'imizimu n'iki kubyizera. Is that them already? Bara ni bose? Hour, no way. Ko nta n'isaba bamaze se? Lights on. Ucana itara turaba bari imbere. Sikeye. Turaba bari imbere n'amashoka. Bafayo. Bimeze bite? Bano kugera no bumvisha induru. Go. Bumvisha induru. Bimeze bite? Ni mu nzira. Nta uri muri iyi nzu urana inzu babonye hano mu ishyamba. Nta uri hano. Katururi. Kumbe ni umukecuru wibera hano mu ishyamba. Bahise binjira mu rugo rw'umukecuru dutabare. Abana mwe nabibazo nshaka. Tubabarire umukecuru. Go. Twari ibyo mushaka. Listen to me. Umva. We're not going to hurt you. Ntabwo turi bukubabaze. We need your help. Dukeneye ubufasha bwawe, mukecuru. After us. Hari abantu badukurikiye. After her. Nakurebye n'uyu mukobwa bakurikiye. Ufunze umunwa. Where's your phone? Telefone yawe iri hehe? Parlor, last door on the left. Arahamurangira umuryango wanyu mukase ibumoso. Like bolt cutters or something. We gotta get. Tengurukizo se bya bintu twakatisha ano mapingu ye. Wapi? You're welcome to try in the basement. Ariko mwajya kugerageza muri basement hasi mukara nimba ari ibikoresho biriyo. Gun or a rifle. Waba ufite nk'imbunda se cya pistoli? Do not believe it. Ntago nizerera mu mbunda twizera umwami Yesu ni uturasira abanzi. Mva mukecuru ariko. Something my daughter got me for when I go into the city. Ariko hari ikintu umukobwa wanjye yari afite ubwo yazaga mu mujyi. Might this help? Kano kantu ngugapiriza umuntu mu maso ni rwa rusenda bapuriza mu maso. Umuntu agiye kukuguye mu kiro ukamupiriza gato witonze kagahira rimwe. Yaje muri basement. Arebe ko yabona nk'igikoresho urukezo ibintu nk'ibyo byabasha kumufasha. Ukatare amapingu n'iminyururu ya mugore yambaye. You better be fucking worth it. Mugore batabaye umukecuru afaye. Would either of you like some tea? Muri mwe rushaka icyayi. Oya twe tunga urwunge naby'icyayi mukecuru banga urwunge. Uyazana kuri telefone. Kanda telefone mukecuru nikora. Mukecuru yaje hano ashyiraho icyayi. Icyayi cy'u Rwanda ariko icyayi cy'u Rwanda nicyo yabashyiriyeho.
do ubwa mbere mvuze umuntu utarambaye amafaranga katurore umwana akira n'umukecuru ahita mukata ingutu mama we amaraso atarukira muri kamera hey wa mukecuru yisharyo isi yica umwana kijya guhamagara hello Ma'am, are you in need of emergency? Madam, are mukeneye ubufasha? Emergency? Oh, goodness, no. Nyagasani. I took a bit of a spill, but I'm okay. Uyameze neza arabaye makabazo. Grandson. Akuzukuru kanye mukababarire. For his dear old Nana. Yarari kunshaka ariko yambonye. You have a nice night. Samugira ijoro ryiza. Cyane rwose nanjye niyo gahunda mfite yo kugira ijoro ryiza. Ibazare mugira ijoro ryiza niyo gahunda mfite yo kugira ijoro ryiza. Mukecuru abanza kuramo. Dore tatuwaje isire yishaje yawumuye nibishinzwe ikinaha ikubagiye abana. Mukecuru atetse icyayi muri iryo joro uyu aracyari kurunguruka. Numwe batabaye do sasa yarebye mu nzu y'uyu mukecuru abona intambara ziri hano, abona ibishushanyo birimo, abona n'ibishushanyo hebe by'ibinyamaswa biri kurwanywa n'abantu bambaye nka babandi bari barashimuse uyu mukobwa. Uyu yarabibonye abona abantu bariho bambaye neza neza nka babandi bari baramushimuse bari kwica ibintu by'ibinyamaswa bimeze nanone nk'ibigore bimeze nk'ibinyamaswa. Uyu yarabibona hey ibishushanyo biri mu nzu y'uyu mukecuru neza neza. Sasa yone kugera no mu nzu y'umukecuru abona y'udushoka bya bintu ndwanyi zambara uyu mukecuru. Sura vayo mukecuru kingura biranga ari muri basement ngo kingura gasubire hejuru biranga It's not funny, all right? We nago bisekeje mwaretse nginjira umuriro urabura. Hey mukecuru twasize yambariye urugamba. Hey sura vayo n'icyo Guys, basore baso Hai Katurori komeza imbere. Nsigaye nitwa Peri Noel. Dore na Noheli iregereje. Komeza imbere. Do komeza imbere ni iki kimwe bitse season zisanga ku gasobanuye 250.com. Komeza imbere ari cyanyuzeho. Hey akintu mubonye kibara kimuco n'iki komeza imbere. Hano hari icyayi mukecuru yashyizeho ikiri gusakuza uyaragikupa. Uzi kuzimya ibintu utakije. Hello hey we mani mfungurira mwana. Dude, I can't. Mani yarakinze ushaka urufugusi ndarukurayo mwana. Just get me out of here. Mani ngurano mwana. Ashi ndagaruka ugumyaho mani w'insigana. Abana babiri bari baje kwishakira toteme nk'abandi basikauti bose. Abasikauti mwese muri mu Rwanda ndabasuhuje na mami. Komeza imbere mukecuru puriza urusenda mu maso rw'umwana. Puriza mu maso yitavuna umwana wamupurije urusenda. Mukecuru ataragira wa mugore araza aramuzinga harashya. Mukecuru baraniga mukecuru bamuniganye ifuro n'ibiki bijya mbere mwana bamunaza agasenda mu maso karagasenda gapfuye ubusa bari kuzakajyana kuryana mu gikwe. Mukecuru barishe. Mukecuru yapfuye yasamenye kwasama kubi nukurira. Yeah. Fuck me! Hey. Move! Fucking hell! Yazano bamukubise urusenda mu maso. R2! Uramwishe. Where's Robbie? Oh fuck. Where's Robbie? Robbie he, Robbie ngo yapfuye.
Okay. Guys, let's get out of here. Back door. Yeah. Back door. Okay, I can't see. Katorori. Bakiraho. Turabashe n'imiriro bambaye imyeru. Hey, bano bana umugore batabaye ni muntu ki? Kuki ari guhigwa cyane? Abana icyo bakoze baciye inzira y'inyuma, baciye umuryango w'inyuma. Bimeze bite? Barerekera. Abari kubahiga bari gushaka uyu mugore abana batabaye, bamukomezanya imbere. Niki do bamukomezanya imbere. Katorori. Mariano, gashoke mu mutwe mama we. Urebe. Ibyo ni biki? Shoka. Sigida. Mwana yitacho. Uyu basigaranye. Dore ndwanyi yaje. Urabizi twimanukire. Je naguta nkimanukira. Katurore waje afata gashoka. Yiruka cyane. Yihuse cyane. Bimeze bite? Turi mu ishyamba. Hey. Nshira mu muhanda. Bari mu muhanda. Harori kuri telefone anatwaye ibintu bibi cyane. Abo zigatunga bagonge. Baginga. Ni wa mugabo twatangiye bari gwata ibibazo mubaza ngo ese byagenze gute akavuga ngo ngiye natanze lift ndi gufasha abantu nk'ibisanzwe. Kingura umuryango. Bagiye kutwica mwana. Byaje turagashoka. Urabizi? Turagashoka. Nibice bijya mbere uyimanye lift biparamira modoka ye. Uyu kureba hakurya. Abone irwanye. Do. Uyu yabonye n'isura ahita yatsa imbeheye. Ni no stress muri bwabo kamya sigaye atwara. Acho. Ski. What the hell was that all about? Man, birani ibiki? It's a long story. Inkuru ndende. Ni inkuru mbarirano. Let's stop till we get off this fucking island. Ntuhagarare mpaka tuvuye kuri kino kirwa. Iyi ni indi leta y'Amerika bari kutwereka ibyivugirwamo. Icyo kisinga utabaye. Icyamamare ndahembwa iki? Amafaranga ngahe? Oya Yesu azaguhemba. Urabizi bimeze sawa. Ndashaka kugukura icyo kintu ku mutwe. Uyu mugore abari baramufunze umunwa. Uruntu ruzengurutse isura yose. Umwana dore ngarakimukuraho. Bari barafunze uyu mugore. Bari baramufunze isura yose, umunwa y'ibintu byose. Kumbe ni umukobwa. Biraza kumera sawa. Byose biramera sawa sibyo? Hano wibagirwe ko nagutabaye. Dore umugore atabaye. Maso arahinduka. Yagasoni. Hey! Maso arahinduka uyu mugore bari baramufunze amaso n'umunwa. Dore amenyo mama we! Dore isura! Dore ngo kirasama! Hari impamvu uyu mugore bamufunze bari baramufunze! Hari impamvu bari baramufunze umunwa! Ni urunyamaswa. Wowe kagira ngo umuntu bamufunze bamuhohotera, kumbe ni urunyamaswa. Yahise akurira umwana. Umwana wagiye agiye gushaka totemi. Dore umunwa. Niyo mpamvu nta sadunda nahabizo. Hey! Kirangije! Imodoka cyayisimbutse gutyo kiruka. No stress akomezanya imodoka. Jumped, man. Yasimbutse. Interesting story. Iyo nkuru iratangaje. Yaje kuri polisi kubivuga. Did that? Ngabonye umurambo. The way I said it happened. Ibintu byabaye nkuko nabibabwiye. You two fucking shits, okay? Nimba mutanyizera. Let me go. Mureke ngende. I'm a fucking lawyer. Cyanjye guhamagara avoka wanjye. Icara hasi muze. Icara no stress. What the hell was that thing anyway? Kira kintu cyari gicubundi. Nobody knows what. Nta muntu uzi icyo aricyo. For each time. Buri gihe kiza gitandukanye. But they all get here the same way. Ariko byose biza mu buryo bumwe. Settlers on the island were blasting for limestone. Bwa mbere biza kuri isi yacu byaragiye byaramanutse biraza bigwa mu cyobo nyine birishwanyaguza ubutaka byaguyeho hahise hasigara nyine ikinogo. Some sort of gateway. Bimeze nk'irembo. It's out something evil every so often. Iryo rembo rijya rizana ibintu bimeze nyine nk'imyuka mibi bijya bizana ibibi byinshi amadayimoni ibintu nk'ibyo by'ibidayimoni nka bira twabonye bica muri iri rembo bigwa kuri icyo kirwa. But the people of Grey Cloud fancy themselves guardians. Hari abantu noneho muri ako gace bita ngo ni ba guardians n'abarinzi baho hantu cyase bakita indwanyi. Monsters ever since. Buri nyamaswa izamutse barayica imwe ku yindi. Kugeza iri joro. Let's let it go. Ubwo yeho n'abasore bawe iyo nyamaswa mwayirekuraga ikagenda. Umva amagambo
bari abantu twabonaga mu ishyamba ibyo biraba inyamaswa bizamutse barabifunga bakabyica iri joro nibwo weho n'abasore bawe babandi bari bagiye gushaka toteme mwari kwiye kimwe mu kinyamaswa aricyo twabonye baziri kuyu munwa none ubu kikaba kirano hanze uravuga ibiki by'ibinyamaswa n'irembo harundi muntu wabwiye ibyabaye iri joro umugore wawe cyangwa umukobwa wawe niki Mariana Joseph the whole time nagumanye namwe nta muntu ndabwira kira kinyamaswa nabonye kubera iki icyo tudashaka nuko abaturage bo hanze bavangirwa n'ibibazo bakamenya ko burya kino kirwa cyacu cyakizaho ibidayimoni niyo mpamvu irembo ari ibanga cyane nta muntu ukwiye kurimenya uriya waribonye baramwishe dore irembo iyi leta batweretse ifite irembo riyiba muri ryo rizamukamo ibintu by'ibidayimoni tujya ahitwa Florida sibyo hano muri Florida hari ikiri kubagabaga kibaga yagasani hano dutangiriye tuvi hariya You know what today is, right? Umunsi muzi wari wa? You know what today is. Nabandi bapolisi tutangiranye tugiye muri Florida tuvuye mu yindi leta bita Minnesota. Tuva na Oregon. I can drive sometimes. Yes, drive nothing. N'abapolisi binjiye mu modoka biri mu gitondo bagiye gukaze kuri abapolisi babyuka bakinjira muri za modoka zabo. Bwabo modoka mwese mbona ngo dora akamodoka sinzi impamvu mukita akamodoka. Binjiye mu tumodoka. Muradutinya none ngiye mbonye turatumodoka twa polisi ngenda nkabahagarira uruhande nkabasuza nkabwira ati nukuri turabebe ariko mwe muratubona mukiruka biranibiki bivuze ngo mwamwishinje ibyaha abapolisi baje mu kazi abapolisi nge n'abantu banjye ngomba ndi kwigura ngeje bundi ninkora niki ndirima tango hakuri no barakwereka n'abapolisi barazenguruka mu mujyi bagenda bareba mujyi byifashe gute banyura ku bana uri mutekano uhari neza polisi nyine ahura n'umwana bakikira n'agapira n'iki ubwo nyine urumva ko abagizi ba nabi babuze abakiriya babuze mu mujyi abo bakiriya babonetse abapolisi bakabaye bari kubirukankana none abakiriya babuze mu mujyi urimo ibintu bimeze neza abakiriya babuze What's up, guys? Meze bite basore? Captain Cabano of the Les Stefan, Sarge. Nabizi Sarge tugiye kurya. Have to end up with the most obsessed Cuban dude I've ever met. Bano baje akuni no kurya. But the yuca, Captain Cabano. Yeah, with the yuca, man. Let's go to that. Bano bari hano baraganira n'abapolisi n'aribi ni imodoka iri ruhanze. Ukanya kucumba barahamagawe. Go ahead. Ku muhanda umanuka ujya mu Gatsata over. Birasa nkaho hari ihene yahibwe. Man, that is some Miami shit right. Bano uyu mwanda wo muri Miami nawo rero. Hey, we'll take that. No. Reka bari twe tujyayo. Oh, we took the last one. Oya ni barabahamagaye reka bari ubajyayo. Wari ihene yibwe. Check it out. Urabizi reka tuze ture polisi nayo yaragowe. Ibaza ariko ngo hari abajinga bibye ihene ni muze murebe over. Barani bo bagiyeyo. Wari ihene yibwe. Nothing. You okay? Yeah. I'm good. Telling you, Captain Cabano is better than us, Stefan. I just want to. Umva bano baragenda baganira mani Kasakabana niho heza cyane kurusha Stefan. Sibyo? Bakomeza imbere. Doraho baje ngo nahibwe ihene. Iyo hene yibwe. Like checking it out. Bazan. ¿Qué está pasando? ¿Dónde está la mujer? Umugore ari hehe? La policía. Umugore w'umupolisi ari hehe? Don't work like that, kid. Wikora gutyo wa mwana wese uko dukora. Alguien llamó sobre un robo. ¿Sabes quién fue? Hari utubwiye ngo bibye. Mi bisabuela. Nyogokuruza wanjye niwe uhamagaye. Alenye su chive. Bamwibiye ihene. Hagari nyogokuru ni nyogokuruza. Ngaho ni mwinjire. Barinjira. Hano hantu hibwe ihene mugende murebe ihene ya nyogokuruza wanjye barayibye niki katorori apolisi bavayo iki kirego ribiragomba kugikurikirana bakamenya iyo hene yibwe iyi ni polisi ya Miami hamwe njya kurira ubuzima Where the kid go? umwana agiye umwana baramubura kana kabaye kari barakabuza hey Miami iri muri Florida urabizi Miami police, we're coming in! Miami police turinjiye ofa abapolisi binjira gutyo ibi ni ibivugwa nanone cyase bibera muri Florida kandi ibi nibiki hano hantu ngo ihene yibwe ihene y'umukecuru barayibye buriya ni mucoma What the hell, man?
ibiki mwana kuri bano nugufata itoroshi ukayisubikiranya na pistoli kama jeshi aho muri tsure kuri sasu ko badutoje hey hey do wa mupolisi bari kumwe dore amaso ukuntu abaye Sebastian dore amaso ukuntu abaye bano bibereye mu kabari nitwe twakabaye twagiye niko umugore akomeje kuvuga ati iriya hane bavuze ngo yibwe nitwe twakabaye dukurikiranye kiriya kirego kuki uyu mugore ariko akomeje kuvuga bari hano barongeye barahamagarwa bavayo barebe bimeze biti yo katano neza ndi bavuze ngo ihene yibwe niho baje soza yo katururi injira hano Vasquez we Vasquez I know this place. hano hantu ndahazi niyo magambo uyu mugore yavuze n'umupolisi yitwa Vasquez. Let me just handle it, okay? reka bino mbyiteho uravuga ibiki Family shit. ni ibibazo by'umuryango nyagasani hari ibyo yakuyeyo harimo agakufi Magic. ni maji ceceka mwana w'imbeshyi maji se ni ibiki Permiso. Déjame entrar. ndasaba uruhushya rwo kwinjira yarabanje asibanganye byari biri hasi bisa nk'aho ari amarozi aravuga ati ndasaba uruhushya rwo kwinjira dore igisiga kimanitse ku muryango hano hantu umenya harimo amarozi we yo You know that kid? I think urabizi years ago. ndakeka twigeze duhura imyaka 20 ishize uravuga iki imyaka 20 ishize Yeah, andando. Say what? I think this is serious follow shit. ndakeka ibi ni ibibazo bya paro biri seriye cyane I haven't seen this since. I don't know. It's abana maze igihe kinabona ibi bintu kuva ryari se kiraho barakingura Moreno katururi yeah hey harakinze yeah. Shit, I know. Look at the windows. madirishya ntaribi They look like bullet holes. Why are they boarded on the inside? I think it's n'ibiki birimo indani hariya from going out. What the? What? Hey, look at this. kureba hano hey ari byamukiye mu maso to arakorora yeah Smell, Jesus. mana yanjye biranuka Dispatch? uyu yatangiye guhamagara atangira gusaba ubufasha Dispatch? barangira ahari Dispatch? bumva urusaku God, smell. haranuka Soper. Moreno, hey. Oh, look at this. That's no pain. bino ni ibiki iri ntabwo ari irangi none ibi ni ibiki I wouldn't touch that. njye sinabikoraho It's a symbol. iki ni ikimenyetso Means this is their home. gisobanuye ko hano ari iwabo kandi inkoko iri iwabo ishonda umukara
urebe Soper Moreno. Hey. Soper Moreno. Ya polisi babiri baje imbere. Hey! Dore umutwe w'ihene. Bimwe bavuga ngo ihene yabuze. Hano basanze umutwe w'ihene. Bani bini biki? Some kind of ritual? Bani bintu ni by'imigenzo se? Bini biki? You know? Babizira? The offerings. Offerings. Aya ni amaturo. Amaturo y'ikize. To ancient gods? Baba bari gutura imana zabo za kera. You don't want to know. Z'abakurambere bino bintu usukwiye kubimenya. Hey! Tungo bari gutura imana zabo z'abakurambere. Jesus. Yesu Kristo. Yibonye amagufwa. That's a baby. What the fuck? Okay. I'm sorry. Mbabarire. My family, they do all kinds of... Famille yanjye niwe ajya gukora ibintu nk'ibi baraterekeraga. Yagasani. Nintajya Burayi ntimuzanterekere to. Nintajya na Amerika ntimuzanterekere. Kure bano. That's Moreno. Uriya ni Moreno. Moreno. Katururi. Niwe filime witonze. Yakomeza guhamagara. Hano hantu ngo baraterekera. Batanga amaturo ku mana zabo z'abakurambere. Mbega hano hantu hajyashya. Katururi. Oyafoye Moreno. Moreno we! Moreno! Binjiramo hano. Kugira hano harimo amagufwa, harimo ibintu utamenya bakoresha baterekera n'iki n'iki. Katururi. Yesu Kristo. Bishoboka. Don. Hey! Where's that coming from? Biri guturuka. Hey, Wilkie. What? Wiki. What? Rebe. Go. What are you talking about? Ufite kugenda uravuga ibiki? To go. This place is not safe for me. Hano hantu ntabwo harinzwe kuri wowe. Moreno. Ntabwo nasiga Sopa na Moreno. Uranyumva? Umukobwa ari kubwira ati vana ugenda uhandikire. Uyu mukobwa ngo nibo baraterekeraga no kubabona bagenda. Abakurambere bahabwaga ariko ngiye nyamara. Kuri bano. Bino birasa nk'amaraso. Yesu Kristo. Yesu ari kari hiti. Uzi ko umuntu wese ubonye ikintu gitangaje ahita avuga ngo Yesu. Uriya ni Moreno. Yeah. Kureba dore icyavuyeyo. Dore isura. Dore isura. Kirabanza kiramuterekera. Kiramutongera mvuze ngo iki. Umupolisi ahita ahindukira. Atangira kurasa wa mupolisi mugenzi w'umukobwa. Ikigabo kimuhinduye ibitekerezo. Umupolisi w'umugabo uri hano atangira kurasa mugenzi we yarasiki. Dore icarashi. We mupfumu mukuru. Sasu. No muri Amerika aba bapfumu we. Come on, man. Mwana ngwino tugende. Goku, Orija. Umukobwa arabanza aramutongera nawe amukuramo iyo myuka mibi. Mukuramo imyuka mibi yikubita hasi. Harahiye. Hey. Wiki. Let's go. Wiki tugende. Bamukuyemo imyuka mibi umukobwa nawe aratongera we. Je, umukobwa utongera gutya bura naba afite n'indara mabuno. Indara mabuno ni uburozi ngo umukobwa cyangwa umugore yafataga karaza hehe. Aho hantu uburozi bwitiriwe mu gitondo bakabukura muri ayo mabuno bakabugushyirira mu isombe. Isombe bita igicucu. Iyo sombe uyirya uhita uba ikigoryi. Cyangwa se isombe bita junja. Ubwo bwose ni ubwoko bw'inzaratsi. Uzi ubwoko bw'inzaratsi nzi. Niyo mpamvu ubona ngendera kuri amasadunda. Niki. Ukeneye kwamamaza kuri izi filime uhamagara ku cyiciro gikuru cy'agasobanuye. Do bakita Rock Entertainment bari hano hari icyabatatse. Do wa mupolisi yaje atemagura mugenzi we. Yahindutse. Umukobwa aratongera ibyo atongera. Oya. Do yaramurasa. Kifoyo. Sasu. Arakijomba. Baraserera bari kunenga urebe. Do umukobwa rero nindwanya. Hey. Ahita mwica. Abapolisi bagenzi be bose bahinduwe.
urebe harahiye bari mu nzu y'umurozikazi umupfumu warubizi wiki yarubwiye ati wa mukobwa warubizi bibera hano iby'abarozi ba hano n'abapfumu n'iki kumbe kugenda hafi hari igihambiriye nta kintu mubona gihambiriye wowe mama wanjye yarakwishe kugira ngo ncike umukobwa niko yavuze hari icyo yatunze imbunda ngo mama wanjye yarakwishe kugira ngo ncike ntabwo yaba ari we kureba dodo dore isura naragusize agitunga imbunda agikura y'ibiboko dore ibiboko byacu bimeze nk'ibiyoka umukobwa biramuzirika iyi gikecuru kazi kiri hano cy'ikirozi dore ukicaye iyo uza kuguma hano wakabaye waramenye inzira zacu za kera ndetse wari kubasha no kundwanya sibyo uyu mukobwa yabaga hano arabasiga ariko waratugambaniye wa mukobwa n'umukobwa w'umupolisikazi bazana umutwe bazanye hano amaraso yawe n'amaraso yanjye amaraso yacu bafashe umutwe w'uyu mukobwa bamunywesha amaraso nyagasani ibyabaye ntumbaze ibyabaye ni ibiki umukecuru yafashe umutwe w'undi muntu tubona awushyira ku mutwe w'uriya mukobwa w'umupolisikazi uriya mukecuru bakiraho hari uwasohotse azanye umurambo w'umupolisi akana kari hano kavuga ngo nyogokuru zarimo indani nyogoku byakoze arabaza nde wa mukecuru dusize uri kumwe n'umugore yego mwana wanjye byakoze bivuze ngo wa mukecuru niwe wambaye isura y'uyu mukobwa wa mupolisi kazarishwe cya gikecuru cyari gishaje cyita cyambara umubiri we buno kigarutse mu kazi wa mukecuru rushaje yambaye umubiri w'umupolisi kazi ubu niwe wigarukiye byakoze umungarutse ndagakumi reka nze nge napfumagura ndoge noneho hajye hahira rimwe ariko dushoje season yacu Imana ibamugisha ndabakunda cyane